Ibihe byiza abanyarwanda abanyarwanda kazi amahoro y'Imana abane namwe mu kigano cy'uyu munsi podcast 250 tugiye kuganira kuri operasiyo yakozwe kugira ngo Saba afatwe bikarangira hagiye hanze amashusho ye ari kwirukanka ndetse yanavunitse uko byakozwe bikaba ari operasiyo urebye video n'ibyavuzwe hakaba hari bitaravuzwe ariko yari operasiyo tukaba tugiye kubiganiraho tunarebe abashobora kuba bari inyuma y'iyo operasiyo yo gufata munyenga we murungi Sabe ari kumwe na ngwino ndebe Josette nkuko John yabivuze aho yavugiye kwa Yago yavuze yuko yabaga mu gipangu cya mukuru wa ngwino ndebe ari naho ngwino ndebe ngo yajyaga yakira abagabo batandukanye ari naho yakiriye Sabe ngo ari kakamugira inama yuko ngo ibyo bintu arimo akwiriye kubireka ngo nyamugore yanga kumwumva ngo nuko biramubabaza ukuntu ngo ibyo bintu byica umuryango nyarwanda. Uko John yabivuze yavuze ku buryo Sabe yafashwe amashusho bishobora kuba ari ibintu byahise bifatirwaho ari kurebye uko Sabe yafashwe uko amavideo yafashwe n'operasiyo yateguwe kandi yateguwe neza uko yateguwe irandikwa inashyirwa mu bikorwa byose nk'uko twabivuze nibyo tugiye kurebaho. Urebye ukuntu amashusho yafashwe mbere na mbere nk'uko John yabivuze nibyo yabaga muri kiriya gipangu akabona na ngwino ndeba agenda asurwa nk'uko yabivuze yagendaga yakira abagabo batandukanye byanze bikunze no gutegura iyo operasiyo bishobora gusobanura ko Sabe utari ubwa mbere yarahaje bivuga ko bishobora kuvuga ko ashobora kuba wenda yarahagendaga mu bihe bitandukanye byanze bikunze John nk'umuntu wabaga muri icyo gipangu azi ibijya mbere akabona abantu n'abastari bagenda baza muri urwo rugo byanze bikunze hari abantu yabibwiye bikajya no kubashakanye nabo babiri ubwo nuwahoze ari umugabo wa ngwino ndebe cyangwa se umugore wa murungi Sabe ari naho biraza kurangira turebye uwari nyuma y'iyo operasiyo ese ni Gasagira yahise umugore wa Sabe cyangwa se Ndayisenga Francois wahoze ari umugabo wa ngwino ndebe nk'uko bivugwa ko ngo batandukanye mu kugera rero kuri abo bantu operasiyo yarateguwe operasiyo uko byanze bikunze yateguwe abari bayirimo abafasha amashusho umugabo ngo wari ugiye kugura ikibanza waje muri urwo rugo nawe yari muri operasiyo uko Sabe yinjiye muri urwo rugo ni nako nawe yinjiyemo yambaye ingofero atagaragara yambaye n'agapfukamunwa ngo atamenyekana operasiyo ibiratangiye. John wari muri icyo gipangu byanze bikunze nka operasiyo yari yarateguwe byari bizwi neza ko igihe cyose Saba azaza operasiyo izahita itangira abasore bari biteguye ko igihe icyo ari cyo cyose bashobora kuza mu kazi. John yavuze ko yahise ahamagara ngo uriya mugabo waje muri iyo nzu ngo amubwira ko ngo abonye Sabe muri urwo rugo ngo ari kumwe na ngwino ndebe ngo ahita amubwira uko ngo yaragiye mu by'ibibanza ngo reka bireka ahita ahaza birangiraje muri urwo rugo uko babivuze ntabwo ariko bimeze ikigaragara ni uko umugabo yaraje muri operasiyo kuko yari yatangiye mu kugera muri urwo rugo nk'abantu bari muri operasiyo munibuka ko John yavuze ko umugabo yahise amwereka amashusho ya ngwino ndebe ari kuganira n'umugabo we ku Isimbi TV ngo abone ukuntu ngo ngwino ndebe ngo atamwishimiraga mu kiganiro ngo biramubabaza cyane ikigaragara ibyo nibyo yagiye avuga asasira inkuru agahisha ko hari operasiyo yari yarateguwe uwo mugabo waje wiyoberanyije yambaye n'agapfukamunwa n'ingofero uko operasiyo yari yapanzwe nk'uko yavuze ko yari afite nimero za murungi Sabe ngo yaramuhamagaye amuhamagara inshuro eshatu arangije aza kwitaba aramubwira ati sohoka muri iyo nzu ubwo Sabe yahise agwa mu kantu yibaza ibiri kuba haza gusohoka ngwino ndebe afite amashagaga menshi ngo ashaka gutera amahane nk'uko mu mashusho bigaragara ikigaragara operasiyo yari yatangiye kubera yuko mu guhamagara Sabe yasohoka n'ubundi amakamera ikigaragara yari ariho uretse ko Sabe atari gusohoka nk'umuntu uzi ko atariwe akaba ari no mu bikorwa wenda bitari byiza hasohotse ngwino ndebe nk'umuntu wari uri kwa mukuru we kandi niwe wari wasigaye ku rugo mu gusohoka uyu John ntabwo agaragara mu mashusho ahubwo ahita atangira gukamera akerekana ngwino ndebe ari kuganira n'uyu musore wari wambaye umupira w'umweru agapfukamunwa ndetse n'ingofero kindi mugomba kumenya n'uko ari amashusho batanze yafashwe n'amatelefoni atandukanye ndetse agenda neditingwa John yafashe amashusho ngwino ndebe ari kuganira n'uwo musore bakomeza baganira ibintu bitandukanye ari nabwo ngwino ndebe yagenda agacatana murungi Sabe kuri telefone bisobanura ko uyu musore yabwiye byinshi ngwino ndebe bishimangira ko Sabe ari muri iyo nzu ndetse ko akeneye kumubona ariko ngwino ndebe agerageza gushaka ukuntu yamusohora muri icyo gipangu nta kabuza ikigaragara bavuganye ibintu byinshi ariko nk'umugabo wari muri operasiyo agomba kuba yaragiye amutota ibintu byinshi bikomeza kumushyiraho igitutu n'ubwoba
akomeza abwira Sabe ko agomba guhunga niba naje no kumureba agomba guhita hava bakamubura. Ntabwo tuzi ibyo yamubwiye, ariko ashobora no kumubwira ko wenda agasagirira Isa yamenye ko ahari akamubwira ko aje kumureba, ubwo akavuga yuko wenda ari kumuburira. Ibyo ni ibintu byanze bikunze bigomba gushyira ubwoba kuri Murongi Sabe, agahita ashaka ukuntu acika ku buryo nibaza barahamubura. Ashobora no kuvuga ko wenda ari umugabo wangu ino ndeba ugiye kuza wakavuga ko aje kubaburira. Ibyo bintu bigomba gutuma Murongi Sabe yirukanka agahita ava muri urwo rugo, kandi kuko bari bari ku marembo nta handi yagombaga kunyura, ariyo mpamvu yarangiwe kujya gusimbuka, ariko operasiyo yo gusimbuka igenda nabi. Mbega bavuganye byinshi nibo bazi ibyo baganiriye, ariko ikigaragara ni uko uyu musore kuko yari azi ko hari abasore bo ni muri operasiyo biteguye, yakomezaga kumushyiraho igitutu ngo akangurire Sabe guhita acika, kuko byari gushoboka ko Sabe aguma mu nzu wenda agataha mu masaha akuze akagenda akisha munsi y'igitanda se cyangwa akajya mu cyumba. Ariko ikintu cyatumye ngwino ndebe abwira Sabe ko agomba gusohoka, kandi na Sabe agasohoka, ikintu kigaragaza yuko ngwino ndebe yatewe ubwoba ko n'inzu wenda bashobora kuba bayisaka. Ngwino ndebe ari kuganira n'uwo mugabo w'agapfukamunwa, hari umugabo wasohotse wambaye jezi ya Kiyovu. Umugabo yasohotse mu gipangu, bigaragara yuko asohotse mu gipangu agiye hanze, ariko Murongi Sabe akimara gusohoka uyu mugabo yagaragaye ari gufata amashusho. Yari yambaye umupira, ni umupira ujya gusa nk'uwo Murongi Sabe yari yambaye agenda acumbagira, bigaragara yuko iyi operasiyo yari irimo abantu benshi. Nk'uko twabivuze, aya mashusho yari editinzwe, yagiye acibwa berekana ibyo bashaka kwerekana gusa. Nk'uko twabivuze rero, umugabo w'agapfukamunwa akimara gusohorwa ndetse n'uwo mugabo ucumbagira yasohotse, igipangu byagaragaraga ko kirimo umutekano. Ubwo ngwino ndebe yari yabwiye Sabe ahantu agomba kunyura, Sabe nawe yasohotse aho aranyura hazi, ushobora no gutekereza ko atari ubwa mbere yari ahanyuze. Ngwino ndebe akaba yari yahamurangiye, ariko agisohoka abasore bari bari ku kazi biteguye guhita bamukurikira. John yari ari mu nzu yitegereye aho Sabe yari ari, yaje amukamera neza, ariko ahantu Sabe yakatiye hari umugabo wagiye acumbagira niwe wa mbere wahise umukurikira, ariko yahise adepaswa na John. Sabe akigera ku muvumu ahindukiye abona yakurikiwe n'amakamera amucanyeho, nibwo yahise ashiduka bika telefone ariruka arasimbuka bamukurikiza amatelefone. Nk'uko videwo zagiye hanze, imwe igaragaza hasi mu bishingwe, indi igakomeza izuminga ikurikira Sabe aho yazamutse asimbuka ku gipangu, bigaragaza ko ari operasiyo yari yateguwe kandi bazi uko biragenda byose. Nk'uko nabivuga yuko bafite andi mavideo atarajya hanze, byanze bikunze Sabe ari kwiruka, nubwo yirukankaga cyane akimara kurira igipangu agasimbuka, byanze bikunze ntabwo habuze video bagiye kumufatira hejuru ku gipangu berekana hasi aho yaguye, bakamwerekana ari hasi mu muhanda bamufatira video aho yasimbutse. Izo video uko byagenda kose ntabwo zabura, wenda video ari kurira asimbuka bashobora kuba batazifite, kuko hagati yabo na Sabe hari harimo intera nini, kuko Sabe yari ari kunyaruka cyane. Ibyo bintu byari biri kujya mbere, ngwino ndebe ntabwo yari azi ibiri kuba, ko hari abasore bari muri operasiyo. Murongi Sabe ni wari uzi ibiri kuba, hanyuma ahita agwa hasi aravunika. Mbega twavuga ko nubwo bwari bwabaye bwinshi, umutima uri gutera cyane, bivuga ko bitari uburibwe bw'imvune, n'umuhangayiko wari wabaye mwinshi. Sabe akigwa hasi, abantu babonye umuntu agwa, abantu baramuramira, ariko ngwino ndebe ntabwo yari azi ibiri kujya mbere, kuko yari kuvugana na Sabe. Sabe nawe nk'uko yasohotse afite telefone mu ntoki, igaragaza ko yari yiteguye gukomeza kuvugana na ngwino ndebe, ariko akibika telefone mu ntoki akabona yuko yakurikiwe. Ibintu byari bihindutse, abona ko ibintu bibaye operasiyo. Sabe mu kwirukanka byanze bikunze yabonye ko hari operasiyo iri gukorwa, ari nibyo ngwino ndebe yamubwiye. Ibyo yabwiwe n'umugabo wari wambaye agapfukamunwa byatumye asohoka muri iyo nzu, mbega umutima ntabwo wari uri hamwe. Akimara kugwa, abasore bari bamukurikiye bo bari bamaze kumenya uko yaguye hasi ashobora no kuba yavunitse. Umugabo w'agapfukamunwa yahise agaruka mu nzu abaza abasore bari bari kumwe kuri operasiyo ni ibintu byagenze neza, babona ibintu babikoze uko babipanze, ko nta mugore wabazaga ngo ino ndebe ngo uyu ni umugabo wawe, nawe akikiriza ngo yego. Yavuze yuko ngo ino ndebe yagiye ahamagara abasore, abasore yahamagaraga nabo bo mu gipangu ari nabo bari bari muri operasiyo. Impamvu yabahamagaraga ni uko atarazi ko bari muri operasiyo, kuko we yasohowe atazi ibiri kujya mbere, ariko Sabe yari azi icyamugwishije hasi. Yaraza bamukurikiye, banageza aho yaguye baramukamera, birinda kugira abandi bantu bagaragaza ngwino ndebe na Sabe bonyine. Sabe we yarazi ibiri kujya mbere, yirinda kuvuga kugira ngo ijwi rye ritamenyekana, ariko ibyari biri kuba yari ari kubibona. Mbega yari yamaze kubona ko ikibazo cyafashe indi ntera. Abo basore barabanje barakamera, bakimara gukamera
bahita bamutabara mujyana kwa muganga kuko rero bari bari muri operasiyo barakomeje bagera no kwa muganga. John yarawe yavuze ko yashatse guhamagara Raisa umugore wa Sabe ariko ntiyabikora. Iyo operasiyo byanze bikunze no operasiyo yapanzwe irandikwa iranakorwa. Ikigaragara kandi yarimo abantu bazi ubwenge kuko ibintu bakoze nta na kimwe cyapfuye, ariko none ntabwo bari bazi yuko Sabaraza kuvunika, kuko kuvunika byahinduye ibintu bitumizamo n'abantu batagomba kuba barimo, bituma ibintu bigenda uko batabipanze. Iyo operasiyo nkuko twabivuze abayihisha inyuma bari hagati y'umugore wa Murungi Sabe ndetse n'umugabo wa Ngwino Ndebe, kuko bishoboka cyane ko bashobora kuba aribo bakoze iyo operasiyo bashyiraho abasore bakora operasiyo. Turebye nko ku mugore wa Murungi Sabe Gasagire Raisa yaba n'inyuma y'iyo operasiyo, ikaba operasiyo igamije kugira ngo arebe koko niba Murungi Sabe umugabo we amuci inyuma hamwe n'uwo Ngwino Ndebe agashyiraho abasore bagakora akazi ubundi bakamufata. Ariko wenda yabona Sabe amaze kuvunika ashobora kuba iyo operasiyo yahita ivamo kugira ngo atazagaragara nk'umuntu wagize uruhare mu kugira ngo umugabo wavunike ari we wari uri inyuma ya operasiyo. Kuko uyu John yavuze ko afite nimero za Raisa nubwo aho yazikura ari ahantu henshi hatandukanye, ariko nabyo byavuga ko uyu mugore nawe yaba inyuma ya operasiyo. Ariko nanone ikindi kivuga yuko ashobora kutaba inyuma y'iyo operasiyo ni uko abagore bagira imitima yoroshye, aramutse ari inyuma y'iyo operasiyo akabona umugabo waravunitse yanze bikunze yaza kumutabara. Kuko uri muri iyo operasiyo ugomba kuba uri hafi, kuko niba ushaka kureba ko umugabo waguca inyuma ukaba uri hafi ukagira uruhare mu kumufata. Ikindi kandi ntabwo yakwishimira ko umugabo yajya hanze ngo bamwandagaze. Ushobora kuvuga ko nubwo twatekereza ko yaba ari muri operasiyo amahirwe atari menshi cyane. Umuntu tubona hanini wari inyuma y'iyo operasiyo ni Ndayisenga Francois wari umugabo wa Ngwino Ndebe babyaranye abana babiri. Uyu kandi karara yavuze ko ari operasiyo yigeze gukora aho ngo Ngwino Ndebe yamubwiye uko ngo agiye kubyina undi aramukurikira abona ngo ajyanye na Sabe muri hoteli, nuko ahita binjirana ngo Sabe ngo aca mu idirishya ngo arasimbuka. Mbega ubwo niba ari byo ubwo gusimbuka ntabwo byaba bibaye ubwarimwe. Uyu rero Ndayisenga kubona umugore bamutwaye agasenyerwa urugo, agatwarwa umugore yakundaga, agatwarwa umugore na Sabe, agatwarwa umugore yakundaga byanze bikunze ntabwo byamushimisha. Nawe yakora iyo operasiyo agashyira abasore bakabashyira hanze, kuko kuba yaba yabuze umugore yakundaga banabyaranye nta kindi kindi yaba ari guhomba. Uwahoze ari umugore we yajya hanze ndetse na Sabe akaba yajya hanze, kuri we ntacyo byabimubwiye. Uyu mugabo rero birashoboka ko yaba ari inyuma y'iyo operasiyo agashyira abasore bakayikora neza, bamara kuyikora neza akanavugana na Karara bakamuha amwe mu mavideo akayashyira hanze, kandi bakazana andi mavideo yerekana ibyari biri kuba, dore ko banavuze ko hari n'andi mavideo kandi nk'uko byagaragaye bagiye bayeditinga bivuga ko bafite n'andi. John yavuze yuko amavideo bayamaranye nk'icyumweru abona nta kintu abantu bari kumubwira. Yavuze ko yiteze ko bashobora kuzamubwira ibintu by'amafaranga, ariko akababwira yuko atari amafaranga akeneye ahubwo ari ukunga umuryango. Yavuze yuko nta muntu wamwegereye aribwo yahitaga amashusho yashyira hanze. Byanze bikunze John cyangwa se ni itimu yari muri operasiyo uwabahaye akazi hari amafaranga yabahaye, ariko nuko bari gukura andi mafaranga kuri Murungi Sabe ntabwo ari ibintu bari kwanga. Ariko Murungi Sabe kuba yari yavunitse akaba yabonye abamukurikiye abona muri operasiyo harimo abantu benshi, birashoboka ko wenda n'amafaranga yayatswe ariko akanga kuyabaha bose, kuko byanze bikunze n'ubundi abantu bafite video zawe wabaha amafaranga n'ubundi amashusho bakongera bakayashyira hanze agahitamo kubihorera bagakora icyo bashaka. Ibi rero nk'uko twabivuze amahirwe menshi nuko Ndayisenga Francois uwahoze ari umugabo wa Ngwino Ndebe ari we wari inyuma y'iyo operasiyo. Ko na John yavuze yuko afite nimero za Raisa biroroshye cyane ko yazihabwa n'uyu Francois, kuko niba ari umugabo wa Ngwino Ndebe ko yabona nimero z'umugore wa Sabe ni ibintu byoroshye cyane agahita zihuye John, bishimangira ko ahanini ari we wari inyuma y'iyo operasiyo yateguwe neza inashyirwa mu bikorwa. Bigaragara ko abagabo bayikoze ari abagabo bafite ubwenge bwinshi. Iyo operasiyo byanze bikunze ko bayiteguye ntabwo batekerezaga yuko bizarangira Sabe avunitse, wenda batekerezaga ko bazamufata bakamufata n'amashusho bikarangira bamufashe mpiri, ariko ibyo kuvunika ntabwo babitekerezaga. Kuvunika kwa Sabe rero byahise bituma operasiyo izamo abantu benshi batandukanye batari bayiteganyijwemo bita bitezamo n'ibibazo bishobora gutuma n'amashusho yarafashwe n'abantu batandukanye abantu batari muri operasiyo nabo bayinjiramo biza gutera ibibazo. Nibyo rero ibyo abavuga yuko ngo ibari ibintu ngo byabaye ngo mu kanya gato ngo bagahita babifatiraho
ntabwo ariko bimeze kubera yuko Saba asohoka yakurikiwe n'abantu barenze umwe bose bafata amashusho. Ibyabaye byose byari byapanzwe. Umugabo waje wambaye agapfukamunwa n'ingofero adashaka kugaragara, ibintu bidakunze kubaho ko umuntu yihisha gutyo. Nk'uko na Saba yari yambaye ingofero ngo atagaragara, nawe yari yashyizemo ingofero, yambaye agapfukamunwa. Mbega abantu bose bari bari muri kiriya gipangu, abenshi bari bari muri operasiyo yo gufata Sabe. Nibyo rero twagarukaho, bibutse ko ukeneye serivisi z'ubwubatsi nta yindi kampani ibikora neza ni Certified Builders Limited. Wabahamagara kuri 0786 644 5704, wanabasanga kuri www.certifiedbuilders.rw. bakaba bakorera mu Rwanda hose, bakagira ibiro mu mujyi wa Kigali. Mwakoze kumva iki kiganiro, duhurire mu bindi biganiro.